Bavandimwe ndabasuhuje mu izina rya Yesu, Imana ibahe imigisha kandi imbonereho n'umwanya wo kubifuriza isabato nziza muri aya masaha twinjiyemo. Izina ry'Imana yacu rihimbazwe kuko yaturinze kandi iminsi 6 yose ishize tukaba turi mu burinzi bwayo, itwemereye ko tugihumeka umwuka w'abazima. Izina ryayo rihimbazwe. Ndabasuhuje cyane rero mbifuriza imigisha y'Imana muri iyi sabato, kandi muri uyu mwanya nifuza ko twaganira ijambo ry'Imana. Mwene so kandi ubasuhuza iryivuze Jean Marie Vianney. Nifuje rero ko muri uyu mwanya twakwigana icyigisho kiboneka muri Luka 21 igice cya 21 ku murongo wa 26. Ahari umutwe w'amagambo cyangwa se isomo ritubwira ngo abantu bazagushwa igihumura n'ubwoba no kwibwira ibyenda kuba mu isi, kuko imbaraga zo mu ijuru zizanyeganyega. Ahangaha niho nifuza ko twasesengura uyu murongo kugira ngo turebe igihe tugezemo kandi n'uburyo dukwiriye kwitwara muri ibi bihe bikomeye, aho ubuhanuzi burimo kugenda busohora umunsi ku munsi, ndetse hakabaho kwikanga nk'uko iri somo ribivuga. Rikaba rivuze ngo abantu bazagushwa igihumura n'ubwoba no kwibwira ibyenda kuba mu isi, kuko imbaraga zo mu ijuru zizanyeganyega. Mbese ni mpamvu ki abantu bazagushwa igihumura n'ubwoba no kwibwira ibyenda kuba? Ibyo nabyo turi buze kubireba muri iki cyigisho. Nshuti muvandimwe rero, mbere yo kugira ngo tujye mbere mu cyigisho, reka tubanze twiragize Imana hanyuma dusenge. Mana yacu, turagushimye kubw'ineza yawe, uhabwa icyubahiro. Tugushimiye ko waturinze mu bihe bishize kandi ukaba utwemereye ko tugera no muri uyu munsi wawe wera w'isabato. Izina ryawe rihimbazwe. Reka ubwo tugiye kubumbura ibyanditswe byera kugira ngo tumenye aho tugeze kandi turusheho no kwitegura, uzubane natwe kandi utwigishe, duhe kuyoborwa n'umwuka wawe, turinde kuyoborwa n'amarangamutima cyangwa se inyigisho z'ibinyoma, ahubwo uduhe kuyoborwa n'ijambo ryawe. Tubisabye mu izina rya Yesu Umukiza, amen. Nshuti rero muvandimwe, nk'uko nari maze kubikubwira, tugiye kwiga insanganyamatsiko ivuga ngo abantu bazagushwa igihumura no kwibwira ibyenda kuba. Yesu ari ku musozi wa Elayono hari icyo yabwiye abigishwa be, ndetse ibingibi muzabisanga mu cyigisho kiboneka mu wifuzwa ibihe byose, icyigisho kivuga ngo ku musozi wa Elayono. Igitabo cy'umwuka w'ubuhanuzi niko kivuga. Iki cyigisho nabwo nanone wongera kugisanga muri Matayo igice cya 24. Hano muri Luka igice cya 21 hari uburyo byatandukanijwe, aho bavuga nko guhereye ku murongo wa 5 bavuga ngo kurimbuka kwa Yerusalemu no kugaruka kwa Yesu. Iyo bigeze ku murongo wa 20 bavuga ibyo kurimbuka kwa Yerusalemu. Noneho Yesu agenda agaragaza ibimenyetso bitandukanye bigomba kuzaba. Hanyuma none bigeze ku murongo wa 26 niho yavuze ngo abantu bazagushwa igihumura n'ubwoba no kwibwira ibyenda kuba mu isi, kuko imbaraga zo mu ijuru zizanyeganyega. Nshuti bavandimwe, ndagira ngo muri uyu mwanya ubwo tugiye kwiga iki cyigisho, turakunda kwifashisha umwuka w'ubuhanuzi cyane kugira ngo urusheho kudusobanurira uburyo abantu mu kubibera imibereho yo kwiga ijambo ry'Imana nabi bashobora gusobanura ibintu nabi, cyangwa se bakaba barabyize nabi, hanyuma bikaza gusoza bagira ishyaka rimeze nk'aho barimo gukora umurimo w'Imana, kandi ibyerekeranye n'uyu murongo ari bwo buhanuzi barimo gusohora buvuga ngo abantu bazagushwa igihumura n'ubwoba no kwibwira ibyenda kuba ku isi, kuko imbaraga zo mu ijuru zizanyeganyega. Yesu rero amaze kuvuga ibyo ibimenyetso byose, agaragaza uburyo abantu bamwe bazagenda babifata mu buryo bw'ubwaka, cyangwa se abantu bazagenda babyikangamo ibisohora, kandi mu by'ukuri ibintu ari intangiriro zo kuramuka, kuko niko yavuze. Yaravuze ati nko ku murongo wa 34 ati mwirinde imitima yanyu ye kuremererwa n'ivutu no gusinda n'amaganya y'isi, uwo munsi ukazabatungura, kuko uzatungura abantu bose bari mu isi umeze nk'umutego.
nuko rero mujye muba maso musenge iminsi yose kugira ngo mubone kurokoka ibyo byose byenda kubaho no guhagarara imbere y'umwana w'umuntu. Izina ry'Imana rihimbazwe. Nshuti muvandimwe, ndagira ngo nkubwire yuko icya mbere muri iki gihe gikenewe cyane ni ukuzirikana icyo Imana yavugiye mu ijambo ryayo, kuruta kubaho umuntu yatwarwa n'ibintu bidafite ubusobanuro, cyangwa se wabigerageresha n'ijambo ry'Imana ndetse n'umwuka w'ubuhanuzi ukabibura. Kuko ijambo ry'Imana ubwaryo muri Yesaya igice cya 8 umurongo wa 20 wavuze ngo nimusange amategeko y'Imana n'ibiyihamya, niba atavuga ibihwanye n'iryo jambo nta museke uzabatambikira. Bityo rero abantu twari dukwiriye gushaka ijambo ry'Imana, akaba ari byo tubaza, ndetse tukabaza n'umwuka w'ubuhanuzi ibyerekeranye n'icyo ukuri kw'Imana kurimo kutubwira kugenderamo, ndetse n'icyo Imana idushakaho muri ibi bihe bidasanzwe. Iyo usomye igitabo cyitwa Ukwitegura akaga gaheruka, tubona uburyo ishungura rigomba kubaho, kandi iri shungura ryaratangiye ndetse riranacyanakomeje. Noneho tukabona ibyerekeranye n'ishungura uburyo rizakorwa, tubona impamvu enye zose zishobora kuzatera ishungura. Muri iyo ndavuga ku ngingo ya 4, aho bavuga ngo benshi bazayobya n'inyigisho z'ibinyoma kubera ubumenyi buke bw'inyigisho z'ukuri. Ahangaha ni ku ipaji ya 63, ahavuga mu gitabo cyo Kwitegura akaga gaheruka ku ipaji ya 63 bavuga ngo benshi bazayobwa n'inyigisho z'ibinyoma kubera ubumenyi buke bw'inyigisho z'ukuri. Umva imigambi ya Satani icyo avuga kuri izo nyigisho z'ibinyoma. Aravuga ati, nzaba mpafite abakozi banjye, niko Satani avuga, abagabo bamamaza inyigisho z'ibinyoma zivanze n'ukuri guke, ku buryo bushobora guhenda abantu. Nzohereza kandi abatizera bazatera ugushidikanya ku byerekeye ubutumwa bw'imbuzi buva ku Mana iburira itorero ryayo. Abantu baramutse basomye iyo miburo maze bakayizera, twazagira ibyiringiro bike byo gutsinda. Ariko nidushobora gukura ibitekerezo byabo kuri ubu butumwa, buzahama munsi y'ubutware bwacu batabizi, no mu munsi y'ubushukanyi bwacu, kandi amaherezo tuzabinjiza mu mirongo yacu. Nshuti muvandimwe, ndagira ngo nkubwire yuko ku byerekeranye n'uburiganya bwa Satani arimo gukora muri iyi minsi, cyangwa se yanakoze no mu gihe cyose, yashishikariye gukura abantu intekerezo zabo ku ijambo ry'Imana, ahubwo abantu bakayoborwa n'ibintu utamenya ibyo ari byo uzajya kureba ugasanga abantu bameze muri iyi minsi bameze nk'abaguye mu gico cy'abambuzi, nk'icyo mukristo ari mu rugendo yahuye nacyo. Igico cy'abambuzi rero nta kindi gishinzwe ni ukuzana inyigisho z'ibinyoma, hanyuma izo nyigisho z'ibinyoma ariko ntiziba ari inyigisho z'ibinyoma gusa, uko zikaba zivanze n'ukuri guke, ku buryo ushobora kubisobanurira umuntu, wabisobanurira umuntu kubera ko hari inyigisho zimwe wafashe zo muri Bibiliya cyangwa se zo mu mwuka w'ubuhanuzi, ukaba ushobora kuvangamo ibinyoma bikeya, hanyuma umuntu akazisanga yaramaze kuyobywa. Cyakora ijambo ry'Imana ritubwira mu ntambara ikomeye yuko ibyanditswe byera ari umurinzi wacu. Cyakora nabwo nanone iyo abantu batabijyanye mu kubyiga bayobowe n'umwuka w'Imana, amaherezo baratsindwa. Hanyuma uyu mwanditsi arakomeza avuga ngo igihe kirekireje ubwo hagiye kubaho umubabaro no kujijwa gukomeye. Satani yambaye nka marayika azageraho ayobya n'intore niba bishoboka. Hazaba imana nyinshi n'abatware benshi, imiyaga myinshi y'inyigisho izahuha. Mu gihe kigeragezwa n'ishungurwa, Imana ifite abagaragu bazagaragara imbere y'amaso yose ko bayiringiye. Umwuka w'Imana yasobanuye buri rupapuro rw'ibyanditswe byera, ariko kubera kutabyumva neza bihagije, bamwe babona ntacyo bivuze. Ubwo ishungura rizasohora, inyigisho z'ibinyoma zigahabwa icyanzu, abasomyi b'abanyamihango badafite aho bashakirwa bazamera nk'umusenyi utemba. Abakomera ku nyigisho z'abanyamyuka baringaniza Imana n'isi bazagwa, bazabura ubugingo buhoraho nibadashyikirana n'Imana. Nshuti muvandimwe, ndagira ngo uzirikane ibi bintu bikomeye. Umwuka w'Imana yasobanuye buri rupapuro rw'ibyanditswe byera, ngo ariko kubera kutabyumva neza bihagije, bamwe babona ntacyo bivuze. Ubwo ishungura rizasohora, nshuti muvandimwe, ndagira ngo nkubwire yuko udakwiriye gutekereza yuko ubu ngubu ishungura ritarasohora, kuko ryarasohoye. Aho iri shungura ryasohoye ku rwego rukomeye rw'isi,
nigeze bibabwira ko muri 2017 ikintu cyabayeho cyo kwihuza k'urwunge rw'amadini ari byo kurema igishushanyo cy'inyamaswa, ubwo byamaze kwihuza ishungura ryari rigeze kuri buri muntu wese, kandi nibyo bigenda bigaragara muri iyi minsi, ku buryo inyigisho z'ibinyoma zigenda zaduka, ndetse n'abantu uyu munsi bakaba bashishikajwe no kuzamamaza, kandi byagera aho ngaho ugasanga koko ibyo bintu birimo kuvugwa birimo kugusha benshi. Ahangaha rero ubwo ishungura rizasohora inyigisho z'ibinyoma zigahabwa icyanzu, abo basomyi b'abanyamihango badafite aho bashakirwa bazamera nk'umusenyi utemba. Abakomera ku nyigisho z'abanyamyuka baringaniza Imana n'isi bazagwa, bazabura ubugingo buhoraho nibadashyikirana n'Imana. Kuvana abantu mu byizerwa kwa Satani kuzafata amasura mashya. Ikinyoma kizerekanwa ku buryo buboneye kandi bukurura inyigisho z'ibinyoma zivanze n'ukuri guke, zizashyirwa imbere y'ubwoko bw'Imana. Uko niko Satani azagerageza no kuyobya n'intore niba bishoboka. Ibiyobya bikomeye nibimara gukorwa, imitima izamera nk'ifashwe n'ikinya. Mbega amagambo akomeye! Nshuti bavandimwe rero, ibyanditswe byera ni umurinzi wacu. Ahangaha tugarutse kuri rya somo aho Yesu yavuze ngo abantu bazagushwa igihumura n'ubwoba no kwibwira ibyenda kuba mu isi, kuko imbaraga zo mu ijuru zizanyeganyega. Nshuti muvandimwe, ndagira ngo twibande cyane kuri ibi bintu. Mbese icyo Yesu Kristo yavuze ni iki ku bantu bazagushwa igihumura no kwibwira ibyenda kuba? Uyu munsi hari abantu ubasha kubona bashobora kugenda bagena ibihe uko Imana itabigennye. Rimwe ukumva baravuga ngo Yesu agiye kugaruka, ndetse bakagerageza no gushyiraho amatariki. Ayo matsinda mu minsi ishize kenshi nagiye nyumva, ndetse bamwe ayo matsinda amwe agenda agaragara, abantu bagenda bakigisha bagenda bashyiraho amatariki. Hari na bamwe mu badivantiste b'umunsi wa karindwi kuri iyi saha babasha kuvuga ko Yesu azagaruka muri 2024. Ibyo bintu bikagenda byigishwa hamwe na hamwe. Cyakora ukuri kw'ijambo ry'Imana ntabwo ari ko kugaragaza, ntabwo ari byo kugaragaza. Mbese abo bantu ibyo bintu baba barabikuye he? Mbese ijambo ry'Imana, umwuka w'ubuhanuzi wabugaragaza iki? Hari n'abandi nabo usanga basobanura ubuhanuzi mu rwego bumwe na bumwe, bakagaragaza iby'ikimenyetso cy'inyamaswa, bakagaragaza igishushanyo cy'inyamaswa. Mbese ijambo ry'Imana ryagiye ribivugaho iki? Ndetse bamwe abantu bakaba bamwe banabirenganirizwa bavuga ko barimo kurengera ijambo ry'Imana, cyangwa se bari kurwana ishyaka ry'iby'Imana, nyamara baramaze kuva mu murongo muzima w'ibyizerwa. Mbese ijambo ry'Imana rihaba rigaragaza iki ku byerekeranye n'izi nyigisho zirimo kugenda ziba hirya no hino? Kandi ibi bintu iyo bimaze kuba hirya no hino, ndetse bamwe mu bo twatekerezaga ko hari abavugabutumwa ibyo bintu bakaba babivuga, ibyo bintu biragenda bikagusha abantu benshi. Mbese abantu muri iki gihe twaba dushikamye ku ijambo ry'Imana kugira ngo izo nyigisho niziza zizasange duhagaze mu byizerwa. Ijambo ry'Imana rero tugiye gukomeza tureba ku byerekeranye n'icyo ijambo ry'Imana rivuga kuri bimwe abantu bagenda bashyiraho nk'amatariki, cyangwa se abandi bakagerageza kuvuga iby'igishushanyo cy'inyamaswa ndetse n'ikimenyetso cy'inyamaswa. Mu by'ukuri reka turebe icyo ijambo ry'Imana ryavuze mu Byahishuwe igice cya 13. Igice cya 13 cy'Ibyahishuwe tubonamo inyamaswa ebyiri. Bavuga ko haduka inyamaswa ivuye mu nyanja. Ni Ibyahishuwe igice cya 13 ku murongo wa mbere ugakomeza ukagera ku murongo wa 10, ndetse iyo ugeze ku murongo wa 11 tubona hari haduka indi nyamaswa ivuye mu gitaka. Wagera ku murongo wa 18 aho bavuga ku by'iyo nyamaswa bakavuga ngo aha niho ubwenge buri. Ufite ubwenge aba ari umubare w'iyo nyamaswa, kuko ari umubare w'umuntu, kandi umubare we ni 666. Mbese ibi ngibi birerekeza kuki? Iyo kenshi usanga abantu babara kuri uyu mubare, cyangwa se n'ababwiriza benshi usanga hari icyo bawuvugaho, ariko noneho biratangaje kuba muri iyi minsi Satani arimo kugerageza kugoreka ijambo ry'Imana, ndetse na bamwe baba baragerageje gusoma ibyanditswe byera ugasanga uyu murongo barimo barawitiranya.
rimwe kenshi uzumva abantu bagerageza kuvuga ngo uyu mubare 666, bamwe bagenda bavuga ngo wanditswe ku modoka, abandi bakagenda bavuga ko wanditswe ku myenda, abandi bakagenda bavuga mbese ku buryo bashobora nko kubona umuntu utwaye imodoka iriho 666, uwo muntu akaba abasha kufatwa nk'uwamaze kwakira ikimenyetso cy'inyamaswa cyangwa se igishushanyo cy'inyamaswa. Nabwo nanone abantu bakaba bashobora kuwitiranya, bigeza n'ubwo muri iki gihe cya none bamwe babasha kuba bavuga bati ibi birimo kubaho muri iyi minsi by'ibyorezo, bakagerageza kuvuga ngo ni igishushanyo cy'inyamaswa. Icyakora se iri jambo iyo bavuze ngo aha niho ubwenge buri, ufite ubwenge aba ari umubare w'iyo nyamaswa kuko ari umubare w'umuntu, kandi uwo mubare we ni 666. Nshuti muvandimwe, tuzirikanira isomo umuntu akwiriye gutekereza nanone. Haranditse ngo aha niho ubwenge buri. Icya mbere, ubwenge buri muntu wese. Yakobo yandika ubutumwa yaravuze ngo ubuze ubwenge wese abusaba Imana, kandi Imana yiteguye gutanga ubwo bwenge. Ijambo ry'Imana ritubwira iki ku byerekeranye n'ubwenge? Ahangaha muri Yobu igice cya 28 umurongo wa 28, nabwo nanone haravuga ngo maze ibwira umuntu iti dore kubaha Uwiteka nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Nshuti muvandimwe rero, ndagira ngo nkubwire ngo icyitwa ubwenge nko kubaha Imana. Niba umuntu atarihannye ngo yubahe Imana kugira ngo asobanukirwe n'ibi bintu, nabwo nanone biramugoye. Niyo mpamvu bavuze ngo aha niho ubwenge buri, kuko umuntu ugomba kubara ibi bintu akanabimenya ni umuntu ufite ubwenge yahawe n'Imana, ni umuntu kandi wiyunze n'Imana, akaba ayoborwa n'Imana mu ijambo ryayo, hanyuma ijambo ry'Imana akaba ari ryo rimubera umucyo, kuko ijambo ry'Imana ni itabaza rimurikira ahacuza umwijima kandi rigakesha ijoro. Iyo rero iryo jambo ryamaze kuba mu bwonko bw'umuntu, ibintu byose yiga abasha kubisobanukirwa kandi akamenya n'aho bimwerekeza. Hano rero tugiye kwifashisha inyandiko turebe ngo mbese ngo ufite ubwenge aba ari umubare w'iyo nyamaswa kuko ari umubare w'umuntu. Mbese uyu mubare uvuze iki? Mu gitabo kivuga ubusobanuro bw'ibyahishuwe, umwanditsi aravuga ati twamaze kuvuga ko inyamaswa yo mu byahishuwe 13 igereranya ubutegetsi bw'i Roma, bwigereranya n'Imana bukarenganya abayo. Kandi rero umwami wabwo kuri ubu ni Papa. Mbese izina Papa ririmo inyuguti zifite agaciro ka 666. Reka tubirebe. Muri gazete y'Abagatulika yitwa Our Sunday Visitor, yacapwe tariki ya 18 z'ukwa kane cya 1915, harimo ibi ngo mbese inyuguti bavuga ko zanditse ku ikamba rya Papa ni izihe kandi zisobanura iki? Igisubizo: inyuguti zanditswe ku ikamba rya Papa ni izi: Vicarius Filii Dei, ni imvugo y'Urulatini isobanura ngo uri mu cyimbo cy'umwana w'Imana. Ngaho tubare duhereye kuri iryo zina ofisiyeri rya Papa. Iyo tureba iri Vicarius Filii Dei, tubona harimo inyuguti nk'uko mu Kilatini abagiye biga imibare bagenda baziteranya, ziriya nizo ziza kubyara uyu mubare 666. Bivuga ngo ni inyuguti zanditse ku myambaro Papa yambara. Izo ngizo rero zikaba zihuye n'umubare 666. Ariko twitondere kuri iri somo kuko bavuze ngo aha niho ubwenge buri. Ufite ubwenge aba ari umubare w'iyo nyamaswa kuko ari umubare w'umuntu. Icya mbere harimo umubare w'inyamaswa kandi bikongera bikaba umubare w'umuntu. Bivuze ngo rero mu migabane ibiri turimo kureba hari inyamaswa kandi hakaba n'umuntu. Uyu muntu rero nawe dukwiriye gusobanukirwa n'ibye. Mbese niba umuntu atabaye inyamaswa ashobora nabwo nanone kuba umuntu. Niba utabaye inyamaswa ushobora kuba umuntu. Rero ahangaha dukwiriye kuzirikana iby'uyu mubare. Tumaze kubona ko ku rwego rw'isi nyiri uyu mubare uwo ari we, bigaragaza ko byegeranyije ziriya nyuguti zivuga ngo Vicarius Filii Dei, bikaba bigaragaza umubare wa 666. Ariko se byitwa umubare w'umuntu ryari? Kenshi tubwirwa n'ibyo gusohoka muri Babuloni.
gusohoka muri babuloni. Ese gusohoka muri babuloni ni iki? Tuzi ko nabwo nanone iyi nyamaswa igenda ikihuza n'andi madini bikarema icyitwa babuloni. Ariko se gusohoka muri babuloni byitwa iki? Reka turebe neza ibyerekeranye no gusohoka muri babuloni, nubwo ibi bintu twagerageje kubyiga mu byigisho byigeze gutambuka. Ariko se umuntu asohoka muri babuloni ate? Turaza kureba ku ipaji 129 mu gitabo cy'ubusobanuro bw'ibyahishuwe na Daniyeli. Bavuga ngo babuloni ni iki? Babuloni ni inyigisho, imihango, ibitekerezo, amakosa n'akamenyero byinjiye mu matorero ya gikristo kandi bidafite aho bihurira n'ijambo ry'Imana. Kubw'ibyo rero ikibazo si ugusohoka mu itorero gatulika, ahubwo ni ugusohoka muri ibi byose tumaze kuvuga, kuva mu mihango, za nyigisho z'ibinyoma, ibitekerezo, amakosa n'akamenyero byinjiye mu matorero ya gikristo bidafite aho bihurira n'ijambo ry'Imana. Gusohoka muri babuloni rero ni ukureka gufata itorero nk'irembo ry'Imana. Ibuka iby'umunara w'i Babeli maze ugasimbuza Imana gahunda y'itorero n'imishyikirano ya politiki. Ibyo byitwa nabyo nanone gusohoka muri babuloni. Gusohoka muri babuloni ni ukugira ubutwari bwo kugaragaza ibitekerezo n'imihango byayo wipfuye, maze ukemera kwakira ukuri kuvuye mu ijuru nubwo kwaba kugusaba guca bugufi. Ukemera kwakira ingaruka zo kwanga kugendera mu binyoma bya kavukire. Gusohoka muri babuloni ni ugukurikira gahunda yose yo kwihana ugakiza ubugingo bwawe urupfu, maze ukiyandikisha mu gihugu cy'isezerano. Ahangaha rero tumaze kubona ibyo gusohoka muri babuloni, niba umuntu ibi bintu bikimuranga akaba atarakurikira gahunda yo kwihana ngo akize ubugingo bw'urupfu, ngo yiyandikishe mu gihugu cy'isezerano, kandi akaba akigendera ku nyigisho z'imihango n'ibitekerezo bipfuye, aha nabwo nanone dukwiriye kuzirikana ko iyo mihango nubwo dushobora kureba ko ari amadini yo hanze, ariko no mu itorero ryacu dushobora gusangamo abantu b'abanyamihango. Kuko nabwo nanone twabonye ko abantu batagira aho bashakirwa mu ijambo ry'Imana, bakurikira imihango y'itorero gusa aho gukurikira icyo ijambo ry'Imana ribabwiye. Abo bantu bari muri babuloni babishaka cyangwa se batabishaka, kuko imihango ntabwo ifite agakiza ku muntu, ahubwo kwihana ugahindukirira Imana, ibyo ngibyo nibyo bibasha gukiza umuntu. Rero iyo umuntu atarihana kandi akaba abangikanye inyigisho z'ibinyoma, akaba agendera mu mihango, ibitekerezo n'akamenyero byinjiye mu itorero, icyo gihe abarwa ko ari muri babuloni. Icyo gihe nabwo nanone aba yakiriye ikimenyetso cy'inyamaswa. Icyo gihe nabwo nanone aba yakiriye umubare 666, kuko ntaho biba bitaniye. Mbese ijambo ry'Imana ryaba ryaravuze iki? Turabona uyu mubare bavuga ngo ni 666. Mbese mu rwa kabiri rwa Timoteyo twaba tubonamo uyu mubare. Urwa kabiri rwa Timoteyo igice cya 3, iyo turebye tubona ngo ubuhenebere buteye ubwoba bwo mu minsi y'imperuka. Nshuti muvandimwe, ndagira ngo tuzirikane ibi bintu. Iyo turebye mu rwa kabiri rwa Timoteyo igice cya 3, tubonaho umutwe w'amagambo uvuga ngo ubuhenebere buteye ubwoba bwo mu minsi y'imperuka. Haranditse ngo umenye yuko mu minsi y'imperuka hazaza ibihe birushya, kuko abantu bazaba bikunda, bakunda impiya, birarira, bibona, batukana, batumvira ababyeyi babo, indashima, batarabera, badakunda n'ababo, batuzura, babeshyerana, batirinda, bagira urugomo, badakunda ibyiza, bagambana, ibyigenge, bikakaza, bakunda ibibanezeza aho gukunda Imana. Bafite ishusho ko ariko bagakana imbaraga zabo. Abameze batyo ujye ubatera umugongo. Nshuti muvandimwe, ndagira ngo nkubwire ngo kubyerekeranye n'ubu buhenebere buteye ubwoba bwo mu minsi y'imperuka, twabonye ngo uyu mubare ni umubare w'inyamaswa kandi ukaba n'umubare w'umuntu. Bishoboka kuba yuko iyi mibare dushobora kuyibara koko tukayiteranya tukabona ko ari inyamaswa ivuga, inyamaswa y'Iroma cyangwa se ubutegetsi bw'Iroma. Ariko nabwo nanone biragarukira ku muntu, kuko aba bantu ngo mu gihe cy'imperuka hazaba ibihe birusha,
kandi abantu nibo bazaba baruhije, ngo kuko abantu bazaba bikunda, bakunda impiya, birarira, bibona, batukana, batumvira ababyeyi babo. Ibi bintu iyo ubiteranije, utu tuntu cyangwa se izi ngeso zose ziragenda zikabyara uyu mubare, kuko ni ibintu 18 bigenda bikabyara za gatandatu eshatu, bigahinduka igishushanyo cyangwa se ikimenyetso cy'uriya mubare 666. nuhera kuri uriya murongo wa kabiri kugera kuri uriya murongo wa kane, uzasanga utu tuntu ari 18, ngo kuko abantu bazaba bikunda, bakunda impiya, birarira, bibona, batukana, batumvira ababyeyi, ugakomeza. Utwo ni utuntu 18, ni ingeso ziranga abantu bo mu minsi y'imperuka, bigaragaza ngo umuntu ufite izi ngeso zose aba yamaze kwakira umubare 666. Ikibazo rero, hariya mu byahishuwe aho twarebaga ibyerekeranye na Babuloni, twabonye ngo Babuloni ni iki? Ni inyigisho, imihango, ibitekerezo, amakosa n'akamenyero byinjiye mu matorero ya gikristo. Ibi bintu rero iyo byamaze kugera mu ntekerezo, umuntu aba yamaze kwakira uriya mubare, bitandukanye no kuba wawurebera mu nyuguti gusa. Ubu rero icyo Yesu Kristo yavuze ngo abantu bazagushwa igihumura no kwibwira ibyenda kuba, uzasanga ko abantu muri iki gihe barimo kugenda bibeshya ku rwego badashobora kuba bakwakira, wenda niba umuntu umuhaye wenda n'imodoka yanditsweho uwo mubare 666, akaba atayitwara ngo kuko atakwakira ngo atakira ikimenyetso cy'inyamaswa. Bikaba bishobora kuba ko uwo muntu uramutse umuhaye umwenda yasanga iyo mibare 666, akavuga ngo ubwo yakiye ikimenyetso cy'inyamaswa. Cyakora abantu, icyo Kristo yavuze kuri uriya murongo ngo abantu bazagushwa igihumura no kwibwira ibyenda kuba, abo bantu batangiye kugwa mbere. Ndetse ubu ngubu hari n'abantu bamwe bashobora kuba bavuga bati nta nubwo tuzarya ibyo kurya byo mu nganda kuko biriho ikimenyetso cy'inyamaswa. Ibyo byose bakabishyira ngo ni 666, bagenda bagenzura aho iyo mibare yanditse, kandi mu by'ukuri ibintu byamaze kwandikwa mu ntekerezo. Niyo mpamvu ahangaha umwanditsi w'ibyahishuwe cyangwa se igitabo cy'ibyahishuwe, nk'uko mu gice cya 13 tubona ngo ku murongo wa 14, mu gice cya 13 ku murongo wa 15, ngo ihabwe guha icyo gishushanyo cy'inyamaswa guhumeka, ngo kivuge kandi cyicishe abatakiramya bose, itera aboroheje bose, aboroheje n'abakomeye n'abatunzi n'abakene, n'ab'umudendezo n'ab'imbata, gushyirwaho ikimenyetso ku kiganza cy'iburyo cyangwa mu ruhanga. Iyo bavuze ku by'uyu murongo ngo itera bose, aboroheje n'abakomeye n'abatunzi n'abakene n'ab'umudendezo n'ab'imbata, gushyirwaho ikimenyetso ku kiganza cy'iburyo cyangwa mu ruhanga, kugira ngo hatagira umuntu wemererwa kugura cyangwa gutunda keretse afite icyo kimenyetso cyangwa izina rya ya nyamaswa cyangwa umubare w'izina ryayo. Ahangaha iyo bavuze kuri uyu murongo ngo itera bose, aboroheje n'abakomeye n'abatunzi n'abakene, ngo kugira ngo hatagira umuntu wemererwa kugura, ahangaha iki kimenyetso ngo gishyirwa mu ruhanga. Mu ruhanga ni mu bitekerezo, kuba umuntu za ngeso zose za kamere, bya bindi tumaze gusoma mu rwa kabiri rwa Timoteyo ku gice cya 2, ku gice cya 3 uhereye ku murongo wa 1. Iriya ngeso zose ubuhenebere buteye ubwoba bwo mu minsi y'imperuka, ibyo byose biragaruka bikaza kuri izi ngeso, bikarema icyo gishushanyo cyangwa se icyo kimenyetso cy'inyamaswa mu ruhanga rw'umuntu. Nabwo nanone ahangaha iyo umuntu yamaze kwakira imibereho y'ubushitani muri we, tufate urugero ku gihe Eva inzoka yamusangaga, Imana yari yaramaze gushyira muri Eva ibyayo, yaramaze kumubwira ibyo akwiriye kwirinda. Ngo Imana ibashyira mu ngobyi ya Edeni, irababwira ngo bahingire ibirimo bayirinde. Hanyuma Imana imaze kubibamo imbuto mu bwonko bwa Eva, Satani araza arabibibura yandikamo inyandiko ye, aramubwira ngo gupfa ntimuzapfa. Rero ikintu Satani aza agakora, araza akambika umuntu cyangwa se agashyira mu bwonko muri we ya mirimo ya kamere ndetse na za ngeso zose zigendana na kamere. Icyo gihe umuntu akaba yakiriye ikimenyetso cya Satani.
bityo rero kwakira ikimenyetso cy'inyamaswa si uko umuntu bamushyiramo microchip ngo ubwo yakira ikimenyetso cy'inyamaswa, si uko aba yambaye agapfukamunwa ngo ubwo icyo ni ikimenyetso cy'inyamaswa, ahubwo iyi mibereho irangwa no kutubaha Imana yose igaragaza ko umuntu yakiriye ikimenyetso cy'inyamaswa, igaragaza ko umuntu niba iyi mibereho yo kurwanya Imana cyangwa se ibi ngibi byose tubonye bishushanya Babuloni cyangwa se zirangizo zose zigaragaza ubuhenebere bwo mu minsi y'imperuka, ibyo bintu bikiri mu muntu n'ubundi ntaho arimo kujya, yamaze kwakira ikimenyetso cy'inyamaswa. Cyakora muri iki gihe cy'imbabazi kikiriho, abantu baba bakwiriye gushishikara cyane kugira ngo iki kimenyetso cy'inyamaswa cyangwa se izi ngeso bazineshe, hanyuma bakire ikimenyetso cy'Imana. Rero ibintu biba byatangiriye mu ntekerezo iyo bavuga ngo mu ruhanga, gushyirwaho ikimenyetso ku kiganza cy'iburyo cyangwa mu ruhanga. Iyo bivuze mu kiganza biba bivuze gushyirwa mu bikorwa, byavurwa mu ruhanga biba bikiri mu ntekerezo. Kandi ijambo ry'Imana ritugaragariza neza yuko iyo ibintu byatangiriye mu ntekerezo, n'ubundi umuntu mu ijuru bandika nk'aho yakoze ibyo bintu yabishyize mu bikorwa. Bityo rero abantu dukwiriye kuzirikana iby'uyu mubare. Bishatse kuvuga iki? Dukwiriye kuzirikana cyane ibyerekeranye n'uyu murongo, tukareka kwitiranya ibintu, kuko aha niho ubwenge buri. Ufite ubwenge aba ari umubare w'iyo nyamaswa kuko ari umubare w'umuntu. Twamaze kubona ibyerekeranye n'uyu mubare, tumaze kubona n'umutegetsi w'isi cyangwa se umuyobozi w'i Roma ko ari we ubihagarariye ku rwego rw'isi, umubare w'inyamaswa cyangwa se umubare w'umuntu. Ahangaha rero biba umubare w'umuntu ryari? Iyo umuntu atemera kuyoborwa n'ubushake bw'Imana, ahubwo akemera kuyoborwa n'amahame ngenderwaho y'isi, cyangwa se akemera kuyoborwa n'ubutware bwa Satani, icyo gihe uba ubaye umubare w'umuntu. Iyo ziriya ngeso zose nk'uko twazibonye ko ari 18 zanditswe mu rwa kabiri rwa Timoteyo zamaze kuba gikwira mu muntu, cyangwa se umuntu agenda zigaragaza muri we, icyo gihe aba yakiriye ikimenyetso cy'inyamaswa. Bityo rero kuba umuntu yakiriye ikimenyetso cy'inyamaswa, ibyo bintu bizarangira n'ubundi abaye uwo kurenganya bagenzi be. Rero nshuti bavandimwe, twirinde cyane kwirukanka mbere cyane ngo tugushwe igihumura n'ibyenda kuba, kandi uwo mubare n'ubundi waramaze kwiyandika mu bwonko. Niyo mpamvu umuntu akwiriye gukurikirana urugendo rwose rwo kwihana, kandi akihana akakira ubuntu bw'Imana kugira ngo uyu mubare ubashe guhanagurika muri we. Kuko igihe icyo ari cyo cyose umuntu akirangwa n'izi ngeso, n'ubundi ateye kwirirwa ajya kurwana n'ibindi, kuko n'ubundi uwo mubare wamaze kwiyandika muri we. Cyakora nk'uko maze kubivuga, imbabazi z'Imana mu gihe zikiriho, uwo muntu abasha kwihana akababarirwa. Rero ahangaha nabwo nanone iyo tuvuga ibyerekeranye n'igishushanyo cy'inyamaswa, mbese ibyo ngibyo nabwo nanone bivuze iki? Ahangaha tubonye ibyerekeranye n'icyo kimenyetso cy'inyamaswa, abantu baba bavuga bati rwose kwambara agapfukamunwa byanditsweho 666. Ubona nubwo wabiteranya bikaba iyo mibare 666, ariko banza utekereze mu bwonko bwawe ibyerekeranye n'icyo kimenyetso cy'inyamaswa niba kitaramaze kwiyandikamo ngo ube ugifite ingeso za kamere. Hano rero iyo bavuga ku byerekeranye n'igishushanyo cy'inyamaswa, mbese igishushanyo cy'inyamaswa, ahangaha umwanditsi yongera kugaragaza iki ku byerekeranye n'igishushanyo cy'inyamaswa? Reka turebe icyo ijambo ry'Imana rivuga. Igishushanyo cy'inyamaswa, ijambo ry'Imana rigaragaza neza ibyerekeranye n'igishushanyo cy'inyamaswa, aho tureba ku nyamaswa ifite amahembe abiri nk'ay'umwana w'intama. Haranditse ngo igishushanyo cy'inyamaswa, kwitegura aka gaheruka paji 96. Inyamaswa ifite amahembe abiri asa n'ay'umwana w'intama, Leta Zunze Ubumwe za Amerika itegeka abaturage bo ku isi kurema igishushanyo cy'inyamaswa y'i Roma, kandi itera icyo gishushanyo guhumeka. Niba inyamaswa igereranya ububasha mu byahishuwe igice cya 13 umurongo wa 1 kugeza uwa 10, ni ukuvuga Roma y'abapapa, ari ubutegetsi bwo kugereranya bukubiye mu bupolitike na kiliziya burwanya Imana, igishushanyo cy'inyamaswa kigomba kuba ikintu gisa n'icyo.
bitewe n'uko leta zunze ubumwe za Amerika zizategeka abaturage bazo kurema igishushanyo cy'inyamaswa, byerekana ko ubutegetsi bwazo bufatanyije n'ubutegetsi bwa kiliziya buzahatira abantu bake basigaye kwemera kugendera ku mategeko y'idini y'ikubitiro gukomeza dimanche. Nk'uko inyamaswa ya mbere wo mu Byahishuwe 13 yashakaga inkunga y'ububasha bwa leta kugira ngo irenganye abarwanya papa, niko n'igishushanyo cy'inyamaswa kizabigenza. Igishushanyo cy'inyamaswa kigereranya ubuprotesitanti bwayobye bukiyunga na leta kugira ngo buhatire abantu gukomeza amabwiriza y'idini yabwo, by'umwihariko icyumweru. Ku byerekeye igishushanyo cy'inyamaswa kigereranya ubuprotesitanti bwayobye buziyunga n'ubutegetsi bwa leta kugira ngo buhatire abantu kwemera amahame yabwo. Nta handi ubupapa bushobora kwisumbukuruza ku Mana hatari mu kugerageza guhindura amategeko yayo, kuko abatemera gukurikiza amategeko yahinduwe babizi bazaba bahaye icyubahiro cy'ikirenga uwayihinduye. Icyo gikorwa cyo kumvira amategeko ya papa kizaba ari ikimenyetso cyo kumvira gihawe papa mu cyimbo cy'Imana. Ahangaha iyo tuvuga iby'igishushanyo cy'inyamaswa kigereranya ubuprotesitanti bwayobye buziyunga n'ubutegetsi bwa leta kugira ngo buhatire abantu kwemera amahame yabwo. Ubu mureba uru rwunge rw'amadini rwakozwe. Uru rwunge rw'amadini nirwo ruzagenda ruhamya ko amateka ya kiliziya ari ukuri, kandi ko abantu bose batemera ayo mateka bagomba kubuzwa uburenganzira bwose, kuko aya mategeko cyangwa se igishushanyo cy'inyamaswa nicyo nk'uko maze kubivuga kizahamya yuko amategeko ya kiliziya ari ukuri, hanyuma gihatire abantu bose kuramya iyo nyamaswa. Kandi iyo nyamaswa nk'uko twamaze kubibona, iyo nyamaswa ivuga ubutegetsi bw'i Roma. Hanyuma rero ahangaha dukomeza tureba mu ntambara ikomeye nini icyo ijambo ry'Imana rivuga ku ipaje ya 499. Icya mbere ni ishingiro ryo gusenga abadayimoni, icya kabiri kivana abantu ku Mana kikabunga na Roma. Ahangaha haranditse ngo abashinze gukwiragiza ibyo kuruhuka ku cyumweru biyita abagorozi b'ibyo abantu bakeneye, kandi bikurikije amabwiriza ya Bibiliya, ariko kuko ukuri bakuvanze n'inyigisho zinyuranye n'amategeko y'Imana, abagaragu b'Imana ntibazafatanya nabo. Nta kizashobora kubatsindishiriza, kuko amategeko y'Imana bayasimbuza amategeko y'abantu. Muri ubu buyobe bukomeye bw'uburyo bubiri, kudapfa k'ubugingo no kwera ku munsi wa mbere w'icyumweru, Satani aboneraho kugusha abantu mu bishuko bye. Icya mbere ni ishingiro ryo gusenga abadayimoni, icya kabiri kivana abantu ku Mana kikabunga na Roma. Abaprotestanti bo muri leta zunze ubumwe za Amerika nibo ba mbere bazabanza gukomera amashyi imyuka y'abadayimoni banyujije ibiganza byabo hejuru y'inyenga z'umuriro, hanyuma bakabona gukomera mu mashyi ububasha bw'i Roma, maze ku bufatanye bw'izo mbaraga uko ari eshatu, abadayimoni, Roma n'abaprotestanti, icyo gihugu kizakurikiza intambwe zatewe na Roma kugira ngo bahagarike rwose uburenganzira bw'umutimanama. Nshuti muvandimwe, ndagira ngo urusheho kuzirikana ibi bintu ibyerekeranye n'iki gishushanyo cy'inyamaswa. Uru rwunge rw'amadini, murazi ko muri 2017 imyaka 500 yari ishize ubwo Luteri yari yitandukanije na Roma, nibwo rero ubuprotestanti bwagiye bukiyunga na Roma, kuko ibi bintu nyine nk'uko byari byaravuzwe mu ntambara ikomeye, ubu ngubu igishushanyo cyamaze kuremwa, icyo bita ecumenisme, cyangwa se urwunge rw'amadini y'ubuprotestanti yishyize hamwe akavuga yuko inyigisho za Roma ari ukuri. Iki gishushanyo rero nicyo kigiye kuzahatira abantu kuramya Roma, kuko kizahamya yuko amategeko ya Roma ari ukuri. Ubuprotestanti bwayobye nibwo gishushanyo cy'inyamaswa. Hanyuma ikimenyetso cy'inyamaswa nabwo nanone kikaba icyumweru, kuko aya madini y'ubuprotestanti yayobye niyo azahamya inyigisho za Roma ndetse n'icyumweru kirimo ko ari icy'ukuri, ko ari cyo gikwiriye kuruhuka. Niyo mpamvu ahangaha handitse ngo itera bose aboroheje n'abakomeye n'abatunzi n'abakene n'ab'umudendezo n'ab'imbata gushyirwaho ikimenyetso ku kiganza cy'iburyo cyangwa mu ruhanga, kugira ngo hatagira umuntu wemererwa kugura cyangwa gutunda keretse afite icyo kimenyetso cyangwa izina rya ya nyamaswa cyangwa umubare w'izina ryayo. Nshuti bavandimwe,
ndagira ngo ubu ngubu ubwo igishushanyo cy'inyamaswa cyamaze kuremwa, ni ikimenyetso kigaragaza ko ubwoko bw'Imana bugiye kuzarenganywa. cyakora nabwo nanone abantu ntibakwiriye kubyitiranya babigereranya nk'aho bavuga ngo ubu ngubu ibi bintu birimo kugenda biba muri iyi minsi, aho abantu badashaka kujyana abana babo mu mashuri, aho abantu banga kwambara udupfukamunwa ngo icyo ni igishushanyo cy'inyamaswa, ngo bari kuramya Satani. Ibyo bintu ni ubuyobe. Ndetse kandi nanone hari n'abandi nabo bagerageza gushyiraho amatariki nk'uko twabibonye. Mbese ijambo ry'Imana ryakomeje rivuga iki? nkagira ngo turusheho kuzirikana ibi bintu, kuko hari ubwo abantu bashobora kuzakomeza kwibwira ngo bari mu murongo kandi baramaze gutandukira ibyerekeranye n'ijambo ry'Imana. Abantu turabwirwa ngo bazagushwa igihumura no kwibwira ibyenda kuba. Mbese igihe Yesu yari ku musozi wa Elayono, abigishwa be bamubajije ikihe kibazo? Bamubajije ikibazo kiri mu cyigisho cya gatatu cy'igitabo cyitwa ibyaduka byo mu minsi y'imperuka, aho icyigisho kivuga ngo tubwire ibyo bizaba ryari. Aha ndagira ngo inshuti muvandimwe dukomeze kuzirikana ku byerekeranye n'uku kugushwa igihumura n'ibyenda kuba, ndetse abantu bakagerageza no gushyiraho amatariki, aho ijambo ry'Imana ryagaragaje ukuri kwaryo yuko nyuma y'icya 844 ubundi nta kindi gihe cyo gushyiraho amatariki ku byerekeranye no kugaruka kwa Yesu. Ariko uyu munsi uzasanga abantu bagerageza bakavuga bati rwose no gukora ntacyo bikivuze kuko n'ubundi Yesu agiye kugaruka, ndetse bamwe bakagerageza no gushyiraho amatariki, abandi bati rwose abana bacu ntitushobora kubashyira mu ishuri. Ariko inshuti muvandimwe ndagira ngo nkubwire ko ubu ngubu twinjiye mu ishungura, kandi buri muntu wese arimo kugenda ashungurwa mu buryo bwe. Ariko nongere ndarikira abantu kuzirikana iki kintu. Ubundi iyo Pawulo yavugaga ibyerekeranye n'umubiri wa Kristo akabigereranya n'itorero, twongera gusanga ko itorero nabwo nanone ari nk'umuryango. Bityo rero niba itorero ari umuryango cyangwa se rikaba ari umubiri, hari uburyo nk'abantu bari mu itorero twagakwiriye kwitwara. Buriya Satani uburyo bwose akoresha bwo kuyobya abantu, agerageza gukora uburyo bwose bushoboka yagusha umuntu umwe ntabagushije uwo nguwo, na ndetse akaba ashobora kuba yagusha n'abantu benshi bo muri iryo torero cyangwa se umubiri wa Kristo. Niyo mpamvu dukwiriye kuzirikana cyane, niba mu buryo bwo gucyaha cyangwa se n'uburyo dusobanura ibintu, cyangwa se niba tubonye mwene data aguye, uburyo twagakwiriye kwitwara. Kuko kiriya ni igishuko cya Satani, cyangwa se ni umutego wa Satani abazanye mu bantu. Uyu munsi uzasanga harimo abantu basa no guciranaho iteka, bakagerageza nko kugaragaza wenda nk'abantu batwara izo nyigisho, nakwita ngo ni inyigisho z'ubwaka. Ugasanga umuntu aravuga ati n'ubundi bariya bari baravuye mu itorero, bari baragiye, ndetse ugasanga ibyo bintu bisa nkaho ari igikorwa kimushimishije. Cyakora nabwo nanone ndagira ngo nkubwire ko hari ikintu Yesu yabwiye Petero, aramubwira ngo Petero, dore Satani yabasabye kugira ngo abagosore, none ndakwingingira kugira ngo kwizera kwawe kudacogora, kandi numara gukomera ukomeze bagenzi bawe. Nayo mpamvu rero n'uyu munsi nk'umubiri wa Kristo nk'itorero, niba tubonye abantu baguye mu gishuko nka kuriya, umwanya wacu si uwo kugenda ngo tubahe inkwenene, ahubwo tuzirikane ko natwe dushobora kuba twageze mu mwanya w'ishungurwa, na ndetse iryo shungurwa ryabo rikaba rishobora kudukoraho. Urugero, niba tuvuga ko turi umubiri wa Kristo, reka tuvuge ko ijisho ritokowe. Ijisho iyo ritokowe, umuntu yagendaga ashobora gusitara kuko arimo kugenda atabona neza. Ibyo ngibyo bikaba bishyize ijisho, gutokorwa kw'ijisho bikaba bigize ingaruka ku kirenge. Bityo rero n'uyu munsi nk'uko turi umubiri wa Kristo, abantu bamwe bashobora kugenda bakigisha ibintu mu buryo butari bwo. Icyakora umwanya wacu si uwo guhita tuvuga ngo abo bantu si abacu, cyangwa se ngo tuvuge ngo abo bantu ngo n'ubundi bashobora kuba bari baravuye mu itorero, ngo tumere nk'abo bashyize ku ruhande. Ndagira ngo nkubwire nshuti muvandimwe, nk'umuryango cyangwa se nk'itorero, niba umuntu agushijwe muri ubwo buryo,
ntabwo iyo mu muryango umwana aramutse akoze ikosa, ntabwo umubyeyi iyo bamuzaniye ngo umwana yakoze ikosa, ntabwo ahita avuga ngo n'ubundi ngo icyo cyana cyari cyarananiye si icyo mu muryango, ahubwo amushyira ku ruhande akamuhana, ndetse akagerageza no kumushyira hamwe n'abandi bana bagenzi be, kugira ngo abo bana nabo bamenye ikosa ryakozwe, hanyuma abo bana bazirikana ayo makosa yakozwe kandi nabo batazaza kuyagwamo, hanyuma umubyeyi agacyaha umwana. Ariko biratangaje muri iki gihe kubona abantu muri iki gihe nk'aho twakabaye umubiri wa Kristo, iyo tubonye ikosa nk'iryo ryabaye ku mwizera, cyangwa se hari n'uburyo inyigisho yatanzwe bona niyo yaba ari inyigisho y'ukuri, kubera gutinya guhanwa cyangwa se gutinya inzego z'isi, kenshi turimo kugenda tuvuga ngo abo bantu si abacu. None se inyigisho bigishije bazikuye hehe? None se si ibitabo byacu basoma? Bishoboka kuba ni ibitabo byacu basoma n'iby'ukuri, ariko nabwo nanone bashobora kubisoma nabi bikaba byateza ingorane. Niyo mpamvu hano ijambo Yesu Kristo yavuze ngo abantu bazagushwa igihumura no kwibwira ibyenda kuba, babe bashobora gusobanura ibintu nabi, babe bashobora kuvuga ibintu nabi, ariko atari ikibazo cy'inyandiko, ahubwo umuntu ubisobanura akaba abisobanura mu buryo butari bwo. Niyo mpamvu ku byerekeranye n'iby'ibihe, mbese ijambo ry'Imana ryavuze iki? Hano muri iki gitabo cyitwa ibyaduka byo mu minsi y'imperuka, hano haranditse ngo igihe cyo kugaruka kwa Kristo ntikizwi, ni ku kagingo ka 82. Benshi mu biyita abadivantisite bagerageze gushyiraho amatariki, ntibigeze bahwema kugenekereza andi matariki mashya yo kuza kwa Kristo, ariko ntacyo byatanze. Kumenya igihe nyacyo cyo kugaruka k'umwami wacu biri kure y'ibyo abantu bapfa bamenya, ndetse n'abamarayika ubwabo, ba bandi bakora umurimo wo gufasha abagomba kuragwa agakiza, nabo ntibazi umunsi n'isaha. Ariko uwo munsi n'icyo gihe ntawe ubizi, naho baba abamarayika bo mu ijuru cyangwa umwana, keretse data wenyine. Kagingo ka 84. Ntimushobora kuvuga niba azaza mu mwaka umwe, 2 cyangwa 5, kandi nanone ntimushobora kwigizayo kuza kwe ngo muhamye ko hasigaye imyaka 10 cyangwa 20 imbere y'icyo gihe. Twegereje umunsi ukomeye w'Uwiteka, ibimenyetso biragenda bisohora, nyamara kandi ntiturahabwa ubutumwa na bumwe butubwira umunsi n'igihe cyo kuza kwa Kristo. Mu bwenge bwe Nyagasani yaduhishe iyo ngingo kugira ngo buri gihe duhore dutegereje kandi twiteguye kugaruka k'umwami wacu Yesu Kristo aziye mu bicu byo mu ijuru. Nshuti muvandimwe, niba mu nyigisho zawe ushobora kuba ugenda wigisha abantu iby'amatariki ngo Yesu Kristo ngo azaza kuri iyi tariki n'iyi, cyangwa se bikaba hari inshingano zimwe na zimwe ugenda ureka uvuga ngo Yesu Kristo agiye kuza, ndagira ngo nkubwire ngo garukira hafi, kuko we kugushwa igihumura no kwibwira ibyenda kuba, kuko isaha Yesu Kristo azaziraho n'umunsi, ibyo bintu ntawe ubizi. Nayo mpamvu mu gitabo cyitwa ibyakozwe n'intumwa Ellen White yagerageje kubigaragaza, agaragaza ko abantu badakwiriye guhirimbana bavuga ngo ntabwo turi bukore ngo dushake iby'ubu buzima ngo kubera ko Kristo agiye kugaruka. Ibyo bintu mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa byaciriweho iteka. Abantu bakwiriye gukora bategereje Yesu Kristo. Ariko nshuti muvandimwe, niba uyu munsi utunganyije ibyawe na Kristo, ukihana kandi ukagendera mu ijambo ry'Imana icyo rigutegetse ukagikora, hanyuma ukajya mu nshingano zawe za buri munsi. Iyo turebye imibereho ya Enoki ngo yari umuntu wakundaga gukora cyane, ariko akazirikana n'icyo Imana isaba. Bityo rero ntabwo abantu bakwiriye gutwarwa n'inyigisho z'ubwaka ngo bigeze n'ubwo bavuga ngo abana babo ntibave mu mashuri. Mbese tuvuze ko abana bacu bave mu mashuri, Yesu akazaza nyuma y'imyaka 20, mbese ni bande bazaba batubwiriza kandi ni bande bazaba bakoresha inyandiko? Mbese niba abana bavuye mu mashuri Yesu akaza nyuma y'imyaka 30, mbese ni bande bazaba batubwiriza cyangwa se badusomera inyandiko, kuko abo bana baba batazi gusoma niba bataragiye mu mashuri? Rero igihe cyo kuza kwa Kristo ntawe ukizi, birashoboka ko n'ejo mu gitondo yaza. Ahangaha iyo turebye neza dusanga nabwo nanone Ellen White nawe ubwe yarategereje Yesu mu gihe cye, ariko ibyo ngibyo ntabwo byamubujije gukora. Iyo turebye intumwa Petero nayo nako intumwa Pawulo nawe yavugaga ibya Yesu Kristo kugaruka kwe nkaho bigiye kuba mu gihe cye. Abantu rero ikidukwiriye ni ukugira umwiteguro uhamye. Nayo mpamvu hano dukomeje ku byerekeranye n'ibi byo gushyiraho amatariki,
ku ngingo ya 87 muri cya gitabo cy'ibyaduka baranditse ngo ubutumwa bwacu si ubwo gushyiraho amatariki, ntiduhirimbanira gushyiraho igihe ntarengwa gisigaye kugira ngo Yesu agaruke afite imbaraga n'ubwiza. Bamwe bagiye bashyiraho igihe maze cyarenga intekerezo zabo zo kwiyemera zikabatera kwanga kubeshyuzwa, ahubwo bagashegera gushyiraho andi matariki nayo yarenga bagashyiraho andi. Ariko uko gutsindwa kwabo kwisubiragamo kwabagaragaje neza ko ari abahanuzi b'ibinyoma. Nta muntu n'umwe Imana iha ubutumwa buvuga ko hakagombye guhita imyaka 5 cyangwa 10 cyangwa 20 mbere y'uko amateka y'isi agera ku iherezo ryayo. Ntizigera na rimwe igira ikiremwa muntu na kimwe iha urwitwazo rwo gukerereza umwiteguro wo kugaruka kwe. Nta n'umwe iha umurimo wo kuvuga nka wa mugaragu mubi ngo databuja atinze kuza, kuko iyo nyifata itera umuntu kutagira amakenga no kwirengagiza umwanya n'amahirwe twahawe ngo twitegure uwo munsi ukomeye. Nshuti bavandimwe, twirinde cyane kubyerekeranye no gushyiraho amatariki, kubyerekeranye no kwanga gukora imirimo runaka tuvuga ngo Yesu Kristo ngo agiye kugaruka. Hoya, ibyo ngibyo biri mu nyigisho z'ubuyobe. Tubona abantu bo mu gihe cya Ellen White, abantu bari bategereje ibyo kugaruka kwa Yesu Kristo. Mu gihe Yesu Kristo ataje, mbese byagenze bite? Iyo dusomye igitabo cy'intambara ikomeye mu cyigisho kivuga ubuhanuzi busohora, icyigisho kivuga ubuhanuzi busohora cyangwa se ubuhanuzi bwasohoye, abafite igitabo cy'intambara ikomeye tuza kureba ibyerekeranye nuko ubwo buhanuzi bwasohoye. Umugani uvuga igihe cy'abakobwa 10, umugani w'abakobwa 10, ubuhanuzi busohora, na ndetse turareba ku ipaje mu gitabo cy'intambara ikomeye ku ipaje ya 335. Intambara ikomeye ni ipaje 335. Umukwe atinze bose barahunikira barasinzira. Uko gukererwa k'umukwe kwerekana kurangira kw'igihe umukiza yari ategerejwe gucika intege, kuko batabonye icyo bari bategereje ku gihe. Muri ako gahe ko gushidikanya no gutinya, ibitekerezo bidahamye bitangira kwitekereza inyungu bwite, bikareka umugambi usubira inyuma. Ariko abafite kwizera gushingiye ku bumenyi bwite bwa Bibiliya bashingiye ku rutare rudashobora guhirikwa n'uwo mubabaro ukomeye. Bose barahunikira barasinzira. Itsinda rimwe ntacyo ryitayeho kubwo kubura kwizera kwabo, irindi tsinda ritegereje ryihanganye kugeza igihe ribonera umucyo uhagije. Ariko mu ijoro ry'ibigeragezo aba ba kabiri basa n'ababuze ku rugero runaka umwete wabo no kwitanga. Abari bafite kwizera kudashikamye kandi bafite umutima ufata impu zombi ntibashoboraga kwishingikiriza ku kwizera kwa bagenzi babo. Buri wese yagombaga kwishingikiriza ku kwizera kwe bwite cyangwa akakureka. Muri icyo gihe gukabya mu kwizera gutangira cyangwa se gutangira kugaragara. Abantu bamwe bari baragize umwete mwinshi cyane mu kwakira ubutumwa, batangira kureka ijambo ry'Imana ari ryo muyobozi uhagije w'umukristo. Bibwira ko bihagije kuyoborwa n'amarangamutima yabo n'ibitekerezo byabo. Hari abagaragazaga umwete ushingiye ku buhumyi no gukabya mu kwizera, bakarega abadafite amatwara nka yabo kuko batemera gukora nk'ibyabo. Ibyo bibwiraga n'uburyo bakoraga ntibyari bikunzwe n'abadivantiste, bakomeza kunenga umurimo w'Imana. Nshuti bavandimwe, ibi bintu ni ibintu biba bitangaje. Abantu mu gihe cya Ellen White ndetse tubwirwa ko bageze aho bakagurisha n'ibyabo byose bavuga ko Yesu Kristo agiye kugaruka. Cyakora mu gihe bari bamutegereje, igihe batamubonye, habaye akaga gakomeye cyane. Dusomye aya magambo ngo hari abagaragazaga umwete ushingiye ku buhumyi no gukabya mu kwizera. Ibyo nibyo biriho muri iyi minsi, kandi tubona ko ibyabayeho kera bizongera bikagaruka. Ngo hariho bagaragazaga umwete ushingiye ku buhumyi no gukabya mu kwizera, bakarega abadafite amatwara nka yabo kuko batemera gukora nk'ibyabo. Ibyo bibwiraga n'uburyo bakoraga ntibyari bikunzwe n'abadivantiste, bakomeza kunenga umurimo w'Imana. Ngo Satani yakomeje gukora atyo kugira ngo adindize umurimo w'Imana ndetse awurimbure. Umurimo wahagurukijwe n'abadivantiste wari warihanishije abantu benshi, kandi abantu b'indahemuka bari baritabiriye kwamamaza ukuri mu gihe gikwiriye n'ikidakwiye.
umwanzi w'ibyiza yakomezaga gutakaza abantu be, nuko kubwo gushaka gukoza isoni umurimo w'Imana agerageza koshya abantu bavuga ko bafite kwizera no kubasunikira mu kwizera kurenza urugero, aricyo cyitwa fanatisme. Hanyuma abamukorera batangira guhiga ikosa ryose n'igisa naryo kugira ngo babone uko babarega mu butegetsi bw'isi mu buryo bukabije ngo basebye abadivantisite mu kwizera kwabo. Bityo abantu benshi bashoboraga kubashyira mu murimo we, kandi yashoboraga kubashyira mu murimo we kandi agakomeza kugenga imitima yabo yahabye. Niko kandi yashoboraga kubereka ab'isi nk'abayobozi b'itorero ryose. Nshuti muvandimwe, twumva ibyo abantu bagenda bavuga ngo ntibafata indangamuntu, tukumva ibyo abantu bavuga ibyerekeranye n'ifaranga rimwe, bakavuga ngo wenda amakarita bafite ngo ni ikimenyetso cy'inyamaswa, abandi bakanga gufata mituweli, abandi bati ntitujyana abana mu mashuri, abandi bakavuga bati kwambara udupfukamunwa. Ibyo ngibyo rero iyo bikozwe n'abantu bo mu itorero, byose bihita bibarwa ku itorero, ikaba ari igitero Satani yazanye cyo kugira ngo na bwa butumwa nibwo buzaza mu gihe kizaza buvugwa n'ababuvuga by'ukuri, bizatuma abantu bakomeza gutekereza ngo n'ubundi ni babandi bazana inyigisho z'ibinyoma. Icyo cyasha rero kikaba cyaremwa ku bwoko bw'Imana. Akaba ariyo mpamvu uyu munsi dukwiriye kwitonda cyane, kuko izo nyigisho zigishijwe kenshi kandi zigishwa n'abantu twabanaga cyangwa se n'abantu babaye mu itorero. Abo bantu haba hakwiriye kubaho kubegera, hanyuma bakabwirwa iby'ijambo ry'Imana ndetse bakagaruka kuko bahabye, hanyuma bakigishwa ijambo ry'Imana by'ukuri. Ndetse uburyo Satani akoresha mu rwego rwo gushaka kurwanya umurimo w'Imana bikagaragazwa n'aya magambo ari ahangaha, agaragaza yuko Satani abo bantu agenda akabakoresha mu rwego rwo kugira ngo agaragaze icyasha ku murimo w'Imana. Ahangaha rero ngo Satani yakomeje gukora ibyo kugira ngo adindize umurimo w'Imana ndetse awurimbure. Umurimo wahagurukijwe n'abadivantisite wari warihanishije abantu benshi, kandi abantu b'indahemuka bari baritabiriye kwamamaza ukuri mu gihe gikwiriye n'ikidakwiriye. Umwanzi w'ibyiza yakomezaga gutakaza abantu be, nuko kubwo gushaka gukoza isoni umurimo w'Imana agerageza kosha abantu bavuga ko bafite kwizera kubasunikira mu kwizera kurenza urugero. N'uyu munsi rero nibyo abantu barimo gushishikara bagenda bagasobanura ibintu, cyangwa se bakaba basobanura ubuhanuzi mu buryo butari bwo. Cyakora nabwo nanone ijambo ry'Imana nk'urwishingikirizo rwacu ari wo mutsima w'ubugingo ukwiriye kutugaragariza icyo dukwiriye gukora mu gihe nk'iki ngiki. Niyo mpamvu ku byerekeranye no gushyiraho amatariki, nabwo nanone ku ngingo ya 91 baravuga ngo ntidushaka gukangurira ari by'abantu ritera igishika kugeza ubwo ibitekerezo byabo biba bitakiyoborwa n'ubwenge. Ndiyumvisha ko tugomba kwirinda impande zose, kuko Satani ari ku murimo kandi akaba akora ibimushobokera byose ngo atubeshe kandi aturiganye akoresheje ubucakura bwe bufite ubushobozi bwo guteza ingorane zikomeye cyane. Twirinde ikintu cyose gitera kugurumana kubi, kuko ingaruka zitazatindiganya kwigaragaza. Imyigishirize y'ibinyoma ndetse y'ubwaka izahora yigaragaza buri gihe, bitewe n'abantu bamwe bo mu itorero bazajya bavuga ko bayobowe n'Imana, abazihuta bataratumwe bagira ngo batange umunsi n'itariki yo gusohozwa k'ubuhanuzi. Umwanzi anezezwa n'uko bagenza batyo, kuko guhora batsindwa umusubizo kwabo n'amabwiriza yabo y'ibinyoma bikurura urudubi no kutizera. Bavandimwe, ndagira ngo mbabwire ngo ku byerekanye no gushyiraho ibihe abantu dukwiriye kwitonda, tukamenya ko Yesu icyo yavuze ngo ntawuzi umunsi n'igihe. Dukwiriye gutegereza twihanganye, kuko ijambo ry'Imana riratubwira ngo umukiranutsi azabeshwaho no kwizera. Ibintu byo gukabya mu kwizera bya fanatizme abantu dukwiriye kubigendera kure. Kandi nabwo nanone nshuti muvandimwe, ndagira ngo nkubwire none kwishungura ahantu rigeze, buri muntu wese arimo gushungurwa mu buryo bwe. Umuntu ashobora gushungurwa n'icyo ngicyo, ariko ukwiriye kuzirikana yuko mu gushungurwa kwe nawe hari ikirimo guteganywa kugira ngo ushungurwe. Cyakora nabwo nanone abantu nubwo bashungurwa, barashungurwa kuko hari icyo bamenye. Burya umuntu ashungura akibona ko hari impeke nzima cyangwa se imbuto nzima ku ntara. Ibyo rero
ntabwo abantu bashobora kuba ari inkumbi ngo umugosozi yirirwa ajya gushungura izo nkumbi, kuko izo nkumbi ntacyo zishobora kumumarira, yabatakariza imbaraga gusa. Rero ijambo ry'Imana muri iki gihe cya none abantu bakwiriye gushungurwa, kandi utishingikirije ku ijambo ry'Imana azagwa mu nyigisho z'ubuyobe ku buryo zizamuhirika, kandi Satani azakoresha bamwe mu bagiye bavuga ijambo ry'Imana kugera ku rwego abantu buri wese udashikamishije ukuri mu ijambo ry'Imana ngo aryizere cyangwa se ngo aryigishe we asabe mwuka w'Imana kuzajya arimusobanurira, azagwa mu nyigisho z'ubuyobe nk'uko birimo kugenda bibaho muri iyi minsi. Ndetse abantu bamwe bakaba batangiye no kuva mu byizerwa kubera kwishingikiriza kuri bagenzi babo. Rero ijambo ry'Imana rirasobanutse, nubwo abantu bashobora kubisobanura mu buryo ubwo bishakiye. Ntabwo ibi ngibi bibereyeho kugira ngo bitere abantu ubwoba, ahubwo bikwiriye kugira ngo umuntu arusheho kwitegura kandi yige ijambo ry'Imana. Niba umuntu yiciriye urubanza akurikije ijambo ry'Imana maze akabona ari mahwe rwose bihuje n'ijambo ry'Imana, ubwo rero azamenye ko ari mukuri. Ariko nabona ko umwuka umuyobora utemeranya n'amategeko cyangwa igitabo cy'Imana, yitonde abanza ashishoze ngo atagwa mu mutego w'umwanzi Satani. Rero ijambo ry'Imana rirasobanutse, niyo mpamvu abantu dukwiriye kuryishingikirizaho kandi tukirinda gusobanura ibintu nabi, kuko abantu benshi muri iki gihe cya none mwumvise n'ibyavuzwe ku byerekeranye no kuvuga ngo abana ngo be kujya mu mashuri, bitewe n'uko kuko icyo gihamya cyasomwaga kera ngo bitewe n'uko iki gihe ari kigufi twakagombye gukorana umwete n'imbaraga zikubye kabiri. Byashoboka ko abana bacu batazigera bajya kwiga muri kaminuza. Ibyo ngibyo niba ijambo ry'Imana rivuze ngo byashoboka ko abana bacu batazigera bajya kwiga muri kaminuza, ibi ngibi n'abayiteye bivuze mu bihamya by'itorero igitabo cyangwa se umugabane wa 3 ku ipaji 159. Ahangaha niba avuga ngo byashoboka, iyi mvugo itandukanye no kuvuga ngo birashoboka. Iyi mvugo isa naho ari ugukekeranya abantu. Rero ntabwo dukwiriye guhita tuyifata nk'aho uyu munsi dukwiriye guhita duhubura abana mu mashuri. Oya, yaravuga ngo byashoboka, bivuze ngo byashoboka cyangwa se ntibinashoboka. Rero aravuga ngo bitewe n'uko igihe ari kigufi twakagombye gukorana umwete n'imbaraga zikubye kabiri. Byashoboka ko abana bacu batazigera bajya kwiga muri kaminuza, ariko ntabwo yigeze avuga ngo abana bakwiriye kuva mu mashuri. Byashoboka ko Yesu Kristo ashobora kuza abana bacu batarajya muri kaminuza. Ibyo ni ibintu bishoboka. Ni nk'uko nshobora kuvuga ngo byashoboka ko Yesu n'ejo yaza, byashoboka ko Yesu n'ejo bundi yaza cyangwa se na nyuma y'umwaka, ariko ntabwo mba mpamije nk'ihame ngo bibe nabwira abantu ngo mwe gukora mwe kugenza gutya. Niyo mpamvu rero abantu dukwiriye kuzirikana icyo Imana yavugiye mu ijambo ryayo. Tubonye ibyerekeranye n'uburyo inyigisho zirimo kugenda zihuha nyinshi, kandi inyigisho z'ubuyobe nazo zikaza zigaragaza cyane. Inshuti muvandimwe, rero niba udashikamishije intekerezo zawe ku ijambo ry'Imana, n'ubundi uzagenda nk'uko n'abandi bagenda. Ntawe uri ubuzima bwe bushinganye igihe cyose. Nanjye ubabwira ibi ngibi uyu munsi, buri wese afite uburyo arimo gushungurwa, yaba umubwiriza yaba umwizera. Nanjye ubabwira ibi ngibi, buri wese ari ku rubuga cyangwa se ari ku ntara arimo gushungurirwaho, ahubwo turebe neza tutaza kuba inkumbi. Ariko tuzirikane iki ngiki, umugosozi yagosora hari ubwo ahuha ugasanga n'imbuto nzima nazo ziguye muri ya myanda. Cyakora nabwo nanone iyo asubiye inyuma agiye gushaka, ntabwo atora ya myanda, ahubwo arongera agatora za mbuto zaguye mu myanda. Bishatse kuvuga iki rero? Ntabwo Imana izigera ikora ishungura ku nkumbi, ahubwo nubwo izashungura ahantu irimo kubona yuko hari imbuto nzima, izo mbuto rero igomba kuzitandukanya n'iyo myanda. Kandi imbuto zaramuka ziguye muri iyo myanda Imana ikongera igasubiramo igacenshura ikareba. Rero muri iki gihe cya none icyo kintu nicyo kirimo gukorwa. Twirinde rero kuba twacirana amateka, ahubwo niba mwene data agize ikibazo agwamo mu nyigisho z'ubuyobe, tumugaruzi neza aho kuba twamwihakana.
kandi tubonye ibyerekeranye n'abantu barimo kugenda bashyiraho amatariki. Ibyo bintu ibihamya neza biratugaragarije yuko nta muntu Imana yahaye iyo nshingano yo kugenda ashyiraho amatariki. Ubusobanuro bwa gihanuzi rero ni ubugaragaza neza yuko nyuma nta yandi matariki ya gihanuzi nyuma y'umwaka w'844, kuko icyo ngicyo nicyo marayika wo mu Byahishuwe igice cya 10 yavuze ngo nta gihe ukundi. Niyo mpamvu ku ngingo ya 95 y'iki gitabo cy'ibyaduka havuga ngo inshingano yacu, gihamya cya 94, inshingano yacu yabaye yo gutegereza no kuba maso, nta gutanga itariki n'imwe igomba gushyirwaho guhera mu mwaka w'844 kugeza ku kugaruka k'umwami wacu. 95, ntituzigera duhabwa ubundi butumwa burebana n'igihe kidakuka nyuma y'icyo gihe gikomatanya imyaka yo kuva mu mwaka w'842 kugeza mu 844. Nta n'umwe ushobora gushyiraho indi tariki nshya ya gihanuzi. Imibare y'igihe cya gihanuzi kirekire kuruta ibindi irangira ku muhindo w'844. Nshuti rero muvandimwe, wirinde cyane ndetse nanjye nirinde kugira ngo tutagushwa igihumura n'ibyenda kuba, ahubwo tumenye ko ibi byose tugomba kubyitaho nk'ibimenyetso birimo kugenda bisohorera mu maso yacu. Tugomba kugerageza kubyitaho cyane, kuko nabwo nanone ni ibintu bigenda biteguriza amategeko ya dimanche gushyirwa mu bikorwa. Urugero, niba hagomba kubaho indwara z'ibyorezo nk'izi turimo, niba hagomba kubaho kumenyerezwa gushyiraho amategeko y'icyumweru, ibyo ni ibintu byose birimo kwinjiza abantu muri sisiteme kugira ngo icyumweru kizaze n'ubundi abantu baramaze kukigwamo. Ariko nabwo nanone ntabwo abantu bakwiriye kwihuta cyane birukanka bajya mbere basobanura ibintu uko bitari. Tubonye ibyerekeranye n'ikimenyetso cy'inyamaswa cyangwa se ikimenyetso cy'inyamaswa, nk'uko ikimenyetso cy'inyamaswa kivuga icyumweru n'igishushanyo cy'inyamaswa kikagaragaza amadini yayobye urwiyunge rwayo, kandi ibyo bintu byamaze kwihuza birema icyo bita ecumenisme. Ibi nibyo bigiye kurenganya itorero. Twabonye uburyo iki gishushanyo cy'inyamaswa cyangwa se urwo rwunge rw'amadini ari rwo rugiye kwamamaza amateka ya Roma ko ari ay'ukuri. Ndetse kandi twongeye kubona iby'uyu mubare 666 n'icyo bishushanya. Twabonye n'abantu bawufite ikibaranga, ingeso zibaranga. Bityo rero nshuti muvandimwe, bamaso cyane, bamaso kugira ngo witegure ibigiye kuba, kuko ubuhanuzi bwo burasohora. Nshobora kuvuga ibi ngibi hare umuntu agatekereza yuko ndi kwigiza y'ibihe cyangwa se ko hari igihe abantu basigaranye. Na n'uyu munsi imiburo yagiye itangwa kuri benshi, ndetse ibyerekeranye n'ubuhanuzi bigenda bisohorera mu maso yacu, ariko abantu ntabwo babyitayeho. Itegure rero utazatungurwa, itegure nanjye nitegure, we kugushwa igihumura n'ibiri kubaho muri iyi minsi ngo utangire ugwi, kandi Imana yaragiye igaragaza ukuri kw'ijambo ryayo. Rero ntabwo dukwiriye kuba ab'umwijima, ahubwo dukwiriye kuba ab'umucyo. Imana yaduhaye ijambo ryayo kugira ngo ritumurikire. Tubonye igishushanyo cy'inyamaswa, tubonye ikimenyetso cy'inyamaswa, ndetse n'ibyo abantu bibwira bigendanye n'ibiri kuba ku isi n'uburyo bakwakira icyo kimenyetso. Nshuti muvandimwe, igihe cyose hatarabaho kwihana ngo umuntu yiyunge n'Imana atangire agenda inzira yo gukiranuka bishobojwe n'imbaraga y'ijuru, igihe icyo ari cyo cyose umuntu ibyo ngibyo bitaramubaho, n'ubundi azisanga ari mu mubare wo kuramya inyamaswa n'igishushanyo cyayo, bidashingiye ku kuba umubare wanditswe ku ikanzu ye, cyangwa wambaye agapfukamunwa kariho iyo mibare, cyangwa se n'ibindi, ahubwo umuntu akwiriye kuzirikana icyo ijambo ry'Imana rimubwira, kuko nirwo rwishingikirizo rwacu. Nk'uko twabibonye, Imana itugirire neza kandi yumvikanishe ijambo ryayo kuruta uko umuntu nkanjye yabyumvikanisha. Nibyo mbasabira nanjye nisabira mu izina rya Yesu. Reka dusenge Imana. Turagushimye Mana Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe rihimbazwe. Muri uyu mwanya tugushimiye yuko uduhaye ijambo ryawe,
kandi ukaba utweretse uko dukwiriye kwitwara muri iki gihe ubuhanuzi burimo kugenda busohora, tukirinda kwitiranya n'ibintu, ahubwo tugakora dutegereje umwami. Uturinde kugwa mu buyobe, ahubwo tuyoborwe n'umwuka wawe wera. Tubisabye mu izina rya Yesu, amen.